Ndabona baro iri hagati mu kibuga. Reka turebe ikikiya guturuka mu Mavubi. Reka turebe cyabiranye umwe, babiri. Reka turebe kwa Olivier, arashakira kwa nde? Kwa Murundi, kwa Obedi, pase ndende. Reka turebe bawe, irarenganiye kurengurwa na Musheri Papa Tari. Bino bintu urabibona ute? Sha, ndimo ndabibona. Urabona iyi Nyange FC. Nuko ararengura kwa nimero 5 mu mugongo, arashyashya kwa Nderange, pase kwa Munya. Reka turebe Munya kwa Mediane, Mediane kwa Adamu, arashyashya kwa nde? Barimo barayitakaza rwose. Hano ni ikosa. Reka turebe Rubitira ati mukine nta cyabaye imbere za mirongo yatanze. Reka turebe icyo gol, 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 gol! Munyaneza Pierre na nimero 7 mu mugongo, nushaka umwite Robert Lewandowski wakoze ubwato bwa Titanic, nushaka umwite Kiramani muri sinema nyarwanda, nushaka umwite William Shakespeare, nushaka umwite umunyabugeni wakoze igishushanyo cya Mona Lisa, nushaka umwite Père Noël, nushaka umwite Bruce Melody muri muzika nyarwanda, nushaka umwite Kabutindi, uyu musore Munyaneza Pierre na nimero 7 y'umugongo akaba atsinze igitego cya mbere cya Musheri. Afite metero 1 ya santimetero 67, yavutse mu mwaka w'1999, ibiro 64. Uyu musore rwose ni iki? Ni ikindi Papa Tari, uyu musore uramuvuga iki? Reka turebe. Uyu musore ndabona azi gukina cyane, kuko bigeze no kuba bamuhamagara mu ikipe y'igihugu Amavubi biza kwanga. Ni umusore ufite amayeri menshi. Yuko umupira arawufite ku Uyu kirenge. musore ndabona muremure ngo ni Murundi. Iki gitego ndimo ndabona ari we giturutseho. Twabanje kugira ngo ni ikosa rya Murundi, ariko ni Umurundi. Baramu Urabona Murundi bamufunye rwose. Reka turebe, dore abaganga na burangare. Reka turebe, sinzi icyo bari bukore, niba bari bumutware muri burangare, niba igitego bari bucyange cyangwa se bari bucyemere. Reka turebe, rubite niba ugomba gufata umwanzuro. Ndabona coach Valence rwose ahamagara abakinnyi, abadefanseri be rwose. Hano habayemo amakosa, Papatariya. Habayeho amakosa cyane. Urabona yuko uriya Murundi nyine, sha, sinzi ukuntu nabivuga, hari sosiyete ahantu kuzana abandi bakinnyi bakomeye. Urabona uyu Murundi yafashe baro, yari afite uburyo bwiza bwo kuba yacomeka baro imbere neza cyane, yarangije ahitamo kuyirenza. Kiriya gitego niyo giturutse. Ndakeka yuko n'abakoca aribo baraza nyine kuba bakina. Oya, nabo ari abasore babo. Ndi kubona ari abasore cyane, babarusha ibintu by'ibigango, niyo mpamvu nyine babitondera, ahubwo barabatsinda byinshi nibatabitega. Ariko njyewe iki kintu cy'ubugango ntago ngenda gishidikanyaho, ntago nemeranywa nawe, kuko urabona uriya musore ngo ni Munyaneza Ngoga, afite amayeri menshi kandi urabona ni umwana cyane. Arabanza uriya mukinnyi. Amayeri ye barayamenye, bisa nkaho bakinanye kenshi. Ndabona Murundi rwose umuganga amusohoye gake gake, burankare bayifashe mu ntoki. Sinzi uko biza kugenda, niba bari buhane ikosa, niba igitego bari bucyemere. Igitego cyo gisa nkaho cyagezemo, cyemewe kuva kare. Ahubwo reka dutegereze nyuma yaho turebe ukuntu biragenda, nimba barakishyura, reka dutegereze. Ndabona basubije bari inyuma hano, banza habaye ikosa. Igitego bacyemeye, ndabona bacyanditse. Reka turebe baro hagati. Reka turebe ko ari kwa ruko arashakira kwande. Ndabona baro Inyange barayibaka. Reka turebe ikosa, reka turebe baro niyo kure wapi, baro aracyari mu kibuga. Reka turebe abagabo Mediyani. Reka turebe Inyange FC kwa uno musore ni ndambaye nomero 7 mu mugongo. Bamwita ntabwo ndeba neza, ndabona nyingiriza, ariko ndakeka ari umusore wa Musheri, bamwita Mukankindi. Mukanyini. Ndabona rwose ndabona Inyange igenda rwose ifite ibintu by'amayeri menshi, ariko bisa nkaho ikipe ya Musheri yabize neza cyane. Urabona ko Musheri babarusha ibihagararo, ibigango ndetse n'imbaraga, ibintu byose nyine ubona ko Ariko Inyange babarusha. Urabona Inyange zatinze kwinjira mu mukino, urabona ariko ko bari kugenda babizamo neza. Urabona yuko ntabwo bagitakaza umupira cyane, ntabwo bakibadomina cyane. Urabona ko nyine na Musheri nayo yageze igenda gakeya nyine. Mukomeza mukora subscribe kuri Kaduha TV, muheranwe n'ibyishimo rwose. Hari umusaza Bijiyobija wakitinga neza cyane. Uramuvuga iki, Papa Tari, uyu musaza Bijiyobija? Umukinnyi wa komedi bita Bijaju nabonye arenze cyane kabisa. Muri Kaduha TV aba yabahabije, mwe mwajyaho mukirebera mugaheranwa Reka turembere mu birakomeye. Inyange kofura, kofura muri metero 30 uvuye ku izamu rya uno muzamu rwose wa Musheri bamwita Madiba. Ndabona ari Semunani uyihagazeho. Reka turebe, ni Semunani. Sebanani uramuvuga iki ku bintu by'amakufura? Ubundi Sebanani muziho ko muri metero 45 nzi yuko ko kiba ari Kwari igitego. ukunaga, kwari ukunaga. Ubwo Reka rero- turebe, reka turebere izamu, birakomeye rya Musheri. Reka turebe Inyange, Inyange ni igifite ballon kwa Sebanani, barayimwaka. Reka turebe Musheri, contre-attaque, birakomeye imbere y'izamu, attention, reka turebe icyo kipa arayimutanga, arenza ballon. Reka turebe kipa niho uracyafite ballon, ni kipa ufite imbere y'izamu. Reka turebe ballon niyo kurengurwa tariya. Rwose twari tukivuga kuri uyu mukinnyi Bijaju, abenshi bazi na Bijiyobija. Rwose mu bintu byo kwakitinga ni umwakiteri mwiza cyane. Wenda twamutumiye nawe. Bijaju, weho urabivugaho iki? Ubundi ngewe nubwo naje kureba iyi match, ibintu byo kwakitinga nsa nk'ubizi cyane mu bintu by'amasinema. Dusuhuza na cameraman wa Kaduha TV, nawe agubwe neza aho ari hose. Niba yaje kureba iyi match, rwose iyi match igende neza. Ndetse na Twinki, Twinki we, Twinki, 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 uramuvugaho iki? Twikiwe. Twinki nawe ni umwakiteri mwiza cyane. Wararenze cyane, nabonye kabisa biba abatwika. Na Papa Tariya rwose mu bintu by'amajipo nabonye abyumva neza cyane. Nyine bakitinga ni mu bitu. Ha, dukomeza dusuhuza abakinnyi ba Kaduha TV rwose, abakiteri beza cyane. Subscribe kuri Kaduha. Bakomeza bakora subscribe kuri Kaduha TV. Papa Tariya, urabona iyi ni kufura, bimeze bite? Hari ubanza ari corner. Reka turebe, ndabona arbitre rwose arimo abakura mu murongo. Corner. Bona nindi wite, ndabona Sebanani rurihagaze, ariko Sebanani bisa nkaho iyi match yamuryoheye. Katurebe imbere y'izamu ry'Inyange FC, katurebe Musheri ku kirenge. Ariko abo basore ba Musheri rwose ni barebare cyane pe. Aha ubanza ni iriya défense y'Inyange FC, ariyo mpamvu bayitsinze kiriya gitego. Urabona yuko ni bagufi, barimo barabasumba, barafata bari imbere y'izamu, ugasanga barimo kubatera longue passe. Aka gasore ka Musheri kambaye nimero 2 mu mugongo k'amadreads, kamwe kameze ariko uriya mukinnyi wo muri Rayon ufite dreads zitukura bamwita nde? Zitukura? Bamwitaga Ah, ndumva wasabwe. Ariko uyu mujyama wa Musheri nyine bamwita Rukwi, bisa nkaho aziranye na Ngoga cyane, kuko nyine urabona yamudominye, Ngoga yabuze ikintu yakora. Ngoga? Eh. Ngoga nyine urabona aba basore ni barebare. Ngoga arafata ballon, yajya gucenga ugasanga bamukubise akaboko, ugasanga nyine bamwiye. Yaheze mu Oya, bituza bamaze no byabo. kumumenya, akubita amacenga ararenze, niyo mpamvu bo bamwitabiye bakamufatisha abakinnyi benshi. Urabona Nabyo biracyashoboka Bisa nkaho uyu cyane. mukino uramugora kugira ngo yibonemo cyane. Urabona Ariko- nka kabiri wa Musheri, urabona nyine yafunze Ngoga ku buryo bufatika. Ntabwo ari kwigaranzu, arimo aragenda, ukabona wapi amutera akaboko nyine, ni urumva byananiranye kabisa, sinzi aho igitego None kizava. iyi match bitewe n'uburyo uyibona, urabona Inyange iri bwaze kwishyura? Wenda byashoboka biciye kuri Hinyori na Gilbert, buriya ubusatirizi nabwo bwabikora, kuko ukubona ko Hinyori harya ari mu kibuga, we na Gilbert? Bari mu kibuga, urabona yuko Gilbert arimo aradomina cyane, bashobora kuza kwishyura. Gilbert guturuka mu Mavubi rwose, yari yarasohokeye Amavubi 2024, 2023 mu batarengeje imyaka 17. Kugira ngo yemeze abantu nyine ba Nyakigando, ni uko agomba gutsinda igitego, agakofaninga nyine ko nyine yagiye mu Mavubi atari ibintu bimutunguye, yari ibyo yakoreye. Ballon ndabona igarutse mu kibuga hagati, ndabona Musheri rwose ikina agapira yitonze cyane, ariko ndabona Musheri ari gukunda gukinisha imipira yo hejuru kuko isumba bano basore cyane cyane Impamvu cyane. nyine birivugira, ni barebare, wagira ngo Bagomba banyweye gukina amata. umupira wo hejuru Wagira ngo rwose. banyweye amata. Oya, iyo uvuze amata, amata aboneka hano muri Katabagemu cyane kurusha Musheri Cyane. rwose. Abasore ba Katabagemu bakaba aribo banyweye amata rwose, bakaba aribo barebare, kuko urabona bagiye kwifashisha Abarundi. Abarundi ndabona nabo nta mbaraga bafite. Uriya Murundi bazanye ngeri nomero 8 ngo ni Umurundi, ndabona hagakwiye kuba yasizemo Fisi. Buriya Fisi iyo yafashe ballon ashobora gucenga nk'abantu batatu, akabahuza, agatanga pasi, nanga no kwihuta mu kibuga nyine arabanza. Kandi reka twemereze, birakomeye, attention, Didier hanze. Uno musore rwose Gigi abamwitege, naza kuza kumvikana Hinyoni ndetse na Ngoga, bari bwaze kuba batsinda igitego cy'Inyange rwose, ibintu ntibigenda neza. Musheri icomeka imbere, katurebe kwande, katurebe Nyagatare niwe ufite ballon, igera ku mudefanseri bita nde? Uyu mudefanseri Nyange ngo yamukuye muri Nyungwe, muri Nyungwe hariya hirya rwose hano i Kigali. Nyungwe. Nyungwe. Hariya kwa Espoir. Ngo niyo uyu musore bamukuye rwose, umusore w'ibigango ufite amaguru ameze nk'aya Baka. Aranarenze cyane, kuko uraba batamufite inyuma, Inyange FC zakabaye zariye nk'ibitego nka bitatu pe. Défense y'Inyange FC urayivuga iki? Défense urabona nka Eliya ni muremure, arimo aragerageza pe. Imipira iri kuza hejuru nyine, kubera ari muremure, arimo arayikuramo. None se iyi défense kuba habuzemo rizinjira abakeriya, urabona nta cyuho kirimo? Kirahari cyane. Buriya ntabwo yari yanjya mwemera. Yari ari umuntu nyine wenda ku mipira yo hejuru, ariko hasi ntabwo Anatinda gake, ntabwo rwose. Iyi ni kufura. Ndabona rwose abakinnyi birunze hamwe, sinzi ikibazo cyahabaye. Ndabona umugaride rwose arimo asa nkaho apanga abantu ku rukuta. Niba ari kufura simbizi rwose, ariko hari ubanza ari kufura. Ndabona Sebonani rwose ari ugihagazeho, niba ari uri buyitere sinzi, na arbitre arimo abapanga kuri mur neza cyane. Kandi ibi bintu urabivugaho iki rwose by'Inyange kuba yaje kuba yatsindirwa hano mu rugo? Sha, ni ibintu byantungura kuko sinari nigeze mbona yuko Inyange FC itsindirwa ku kibuga. Sebanana ikaze mu mitwe, reka turebe jijisho hanze rwose. Ndabona hano ni umusore ngo ni Luki, niba ari Gilbert, niba ari Obedi, sinzi ikintu amuteye ikaze mu birera mu ry'inkokora y'amazuru. Arbitre sinzi niba ari icyo ari bubikoreho. Ndabona ahamagaye. Rwose ndabona ahamagaye abaganga rwose. Uno muganga uramuvugaho iki, papa? Atari umuganga wiyambaye utuntu twa siporo rwose, uko ubibona, agakabutura, agapira n'akabaga mu Uyu ntoki. muganga ndi kubona, ariko wagira ngo ntabwo yabigize umwuga, kuko ndabona ari umuntu wagira ngo ni nk'umuturage nyine usanzwe bifashishije nyine. Uyu mugaride bamwita Madiba. Uyu mugaride we uramuvugaho iki rwose, uyu Ariko uyu mugaride wiyaminiya? Mugaridiye ndabona nyine, ndabona azi gufata, kuko ndabona nta n'ikosa na rimwe arakora kuva match iratangira, kuko ndabona nyine arusha Uwinyange FC, kuko Uwinyange FC inshuro namubonye zose nabonye nyine asohoka nabi, hari udukosa nyine ari kugerageza, ariko nko mu gice cya kabiri nyine Uyu musore ufashe baragerageza baro bamwita gukosora. Neymar. Uyu nguyu yakinnye mu makipe menshi cyane, Karangazi muramuzi. Uyu musore Neymar rwose ni umusore ufashije runini ikipe ya Musheri, ndetse n'uyu mujama uryamye hasi witwa Ruki w'amadredi atukura mukono, wambaye nimero 2 mu mugongo, ndetse n'abadefanseri ba Musheri, urabona rwose ko ari abadefanseri bapitse, bazi icyo gukora. Ndabona ahagurutse, nimba bagiye kumusohora hanze akaba araruhuka, ni ndabona umuganga amujyanye. Amuganiriza na neza cyane rwose, urabona ko uno muganga ari umunyamwuga. Naba agiye kuruhukira hanze, ari gutinza iminota. Mukomeza mufollowinga kuri TikTok Kaduha TV 250, ndetse na YouTube Kaduha TV, muheranwe n'ibyishimo. Papa rwose, iyi match Inyori urabona bimeze bite? Inyori ya macoti ye biri bwaze kugenda bite? Urabona hari nimba amaze iminsi wagira ngo sinzi nta myitozo ari gukora cyangwa yinywera inzoga, sinzi, kuko urabona Hinyori twari tuzi mu minsi y'imbere ntabwo ari we turi kubona ubu ngubu. Amakuru agenda anavugwa tugeraho rwose ngo uno musore Hinyori ngo ni umuntu ukunda abakobwa cyane, ngo ndetse rimwe na rimwe asiba imyitozo yagiye kubareba. Kuko byashoboka, urabona yuko mu kibuga ntabwo ari sharp. Urabona arafata baro akagenda gakeya, kandi ubundi tumuziho kuguruka agacenga abantu imbere y'izamu, tumuziho gutsinda, ariko urabona yabonye uburyo nka butanu ariko nta gitego cyavuye. Sinzi ikibazo, wenda niba yaba ari we cyangwa se ari mugenzi we ngo bakunda gukorana cyane, ndetse na Gilbert nubwo akunda kwiharira imipira, ariko rimwe na rimwe nanone agekera hari akabaha. akantu nyine umutoza akora katemewe. Nka coach nyine hari akantu akora, urabona yuko gufata Gilbert na Hinyori na Ngogo bose ukabamanjirizamo icyarimwe, ntabwo bafitinga mu iyo Kuko urabona Gilbert bitewe n'uburyo atinda na baro, afite kuba yarariza abanguga, kuko ni abantu bashabutse cyane, banyarutse. Ahubwo ndabona muri iki kibuga Ingwide rwose, Ingwide iyo baza kuba bamugira icyizere bakamuterekamo, nabwo ndabona umukino wasaga nkaho wari guhinduka. Ndabona imbere izamukira ishakisha akabere gatoya imbere izamu irakomeye. Attention, attention, uno musore atsinze igitego cya mbere rwose, bamwita Munya guturuka mu Ruhengeri. Reka turebe, arashakisha imbere izamu, kona papa, atari iyi kona, iyi ni kona, ni Kona iki? y'ikipe ya Musheri. Kona, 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 kona. Arbitre iravuga ati iyi ni Emile ari gutanga, cyangwa arababwira ngo nimukine, ko mbona yazamuye akaboko? Kona ahari baracyakina. Ndabona bari kiri mu kibuga kwa Sebanani, yarushyashya kwa Obedi, attaque, batakaza ballon. Ndabona mukire ifite imbere izamu irakomeye, arashakisha kwa imbere izamu. Attention, baracyafite baro, icyo cy'abadefanseri batabara, ariko baracyari imbere izamu. Attention, reka turebe imbere izamu birakomeye, Mushe niyo igifite baro hano rwose. Uno musore Olivier, match isa nkaho yamuhiriye, urabona ko Messi.